mukunzi w'ikiganiro usanga yise kuruhurira amahoro nongeye kwifuriza umwaka muhire wa 2021 turacyari mu kwa mbere ubwo rero nkwifurije rwose ko wazaba hafi y'Imana cyane ikakuba hafi ihora yiteguye kuba hafi kandi amasezerano ye ni meza uyakurikije wazagira umwaka mwiza cyane uko byasa kose n'ibyanyuramo byose. Ndakwibutsa rero ko twatangiye kwiga ku bintu by'umwuka wera, twabonye ko umwuka wera atwemeza iby'icyaha, icyaha cyane twabonye icyaha cyo kwangana, hanyuma twabonye icyaha cyo gukunda amafaranga, twanabitinzeho cyane tugira n'ubuhamya bwiza cyane bwa Pastor Clement Rwigamba. Hanyuma rero twabonye tugiye kureba icyaha cy'uburiganya, buriganya, kubeshya, kutitwara kutari, nicyo tugiye kuganiraho. Reka rero dusenge mbere ko dukomeza. Nyagura ku ngoma Mana yo mu ijuru, tugushimiriza n'urukundo rwawe, tugushimiye ko wadutoranije ukatugira abana bawe Mana, ukatunezeza, ukaduha ijambo ryawe ridukebura. Tugushimiye n'uyu mwanya waduhaye kuriganiraho, umwuka wera tuyobore imigambi ya Satani kuri uyu mwanya itsindwe mu izina rya Yesu, tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Ntabwo rero ko tugiye kuganira ku cyaha cy'uburiganya, kubeshya, kutitwara kutari, gukabya, ibintu nk'ibyo byose. Mu by'ukuri nk'uko Dawidi yabyanditse muri Zaburi mu gice cya 31 guhera ku mirongo ibanza, umunani avuga ati mu byarimo mayambyariye niko bimeze. Akana gato ntabwo kigisha kubeshya, ntabwo kigisha kuriganya, biba bikarimo. Yari gato byinshi nikaba kavuga, ariko uko gatangira kerekana ibikarimo, kerekana ko karyarya, kerekana ko kabeshya. Ubwo rero ikiza nuko Yesu yaje akatubatura, akapfira ibyaha byacu, wahitamo kwihana ukababarirwa, none hasigaye ugatangira urugamba. Ndakunda kuvuga ngo ubuzima bwa Kristo n'urugamba, n'urugendo ubutangiye ugenda wiga, ariko hari n'ibidufasha, birahari ijambo ry'Imana riba rihari. Ubwo rero reka dusomye muri Zaburi 139, niho ku murongo wa mbere, ariko ndaza gusubira kugera ku 23. Haravuga ngo Uwiteka warandondoye uramenya, uzi imyicare yanjye n'imihagurukire yanjye, umenyera kuri ibyo nibwira, ujya urondora imigendere yanjye n'imiryamire yanjye, uzi inzira zanjye zose. Muri 23 nawe akavuga ati Mana ndondora umenye umutima wanjye. Imana rero izi ibyo turimo. Ndakunda kuvuga ngo ibumba mbumbwemo, ibitekerezo byanjye irabizi, izi ko muri nge nta gukiranuka kurimo. Ntabwo kandi izi nyine ko ni kamere yanjye, ariko izi kandi kubera ko yampaye ibyatuma mbivamo, niyo mpamvu bayiteguye nyine ko nabivamo. Hari duhereye mu gitabo cya mbere cyitwa Itangiriro, ababyeyi bacu ba mbere Satani umuriganya yarabariganije. Umuriganya nk'uko Yesu, reka mbese dusome mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya 8 umurongo wa 44. Reka masome rwose. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya 8 umurongo wa 44, haravuga ngo mukomoka kuri so Satani, kandi ibyo so ararikira nibyo namwe mushaka gukora. Uwo yahereye kera kose ari umwicanyi, kandi ntiyahagaze mu by'ukuri, kuko ukuri kutari muri we. Navuga ibinyoma aravuga ibye ubwe. Satani ni ibinyoma rwose, kuko ari umunyabinyoma kandi ni se w'ibinyoma. Satani ni umunyabinyoma, ni umuriganya. N'ababyeyi bacu ba mbere bari muri Edeni, ndavuga Adamu na Eva, bafite byose, batengamaye, batekanye, bafite imbuto zose. Noneho Imana yavuga ati cyakora kira giti kiri hara ntimuzakiriho, nimurya muzapfa. Satani yegema, ese koko yavuze ngo muzapfa koko? Atereka ati ntabwo muzapfa, ahubwo muzafunguka amaso, muzagira ubwenge, muzabantu hasobanutse. Ubundi yarabaye nkaho hagiye abahisha ngayo nguko rwo nuko byatangiye akoresha uburiganya. Satani no niso w'uburiganya, ni se w'ibinyoma. Se Imana yabwiraga, Yesu yabwiraga abafarisayo ati muri aba Satani, muri aba so Satani.
kuko ni umuriganya guhera kera, nuko rero yabashutse abagusha mu cyaha. Dusomye ibyo twabisoma mu itangiriro, mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 3 guhera ku murongo wa 1 kugera ku 5. Ntabwo mpasoma amakuru turayazi. Noneho kubera ko ariko bimeze, reka turebe mu ngero, reka turebe ingero ebyiri gusa zo mu isezerano rya kera. Reka turebe muri n'ubundi mu isezerano rya kera. Ndareba urugero rumwe mu isezerano rya kera abantu bagiye babariganya, turebe no turaza kureba no mu isezerano rishya. Mu isezerano rya kera reka turebe mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 27. Tuhasoma amagambo rwose, igice cya 27 reka masome uhereye ku murongo wa 1 kugera kwa 46. Ni amakuru, mbese icyo gice cyose kivuga amakuru ya Esawu na Yakobo, ndetse bari abana ba Isaka na Rebeka, bari impanga, ariko Esawu ari we w'imfura, Yakobo ari umuhererezi, ari we mutoya. Abo bana rero mu by'ukuri, kuko nyine Satani yamanukiye isi, nabo bari bafite ya kamere y'icyaha y'uburiganya, ndetse na nyina na se bari abantu buntu nyine. Ikibazo desha cyari umuryango kuko ngo ise Isaka yakundaga ngo Esawu ngo kuko ntabwo bisoma bya birebire cyane, kuko Esawu ngo ajya guhiga, yari umuhizi, akajya guhiga akazanira se akamutekera, rero akamukunda. Naho Yakobo yawe yakundaga, yagumaga mu rugo akagumana na nyina, akikundana na nyina. Urumva deje harimo ikibazo, kubundi ni ababyeyi babo bombi n'abana babo bombi, ariko urumva ngo hajemo amacakubiri. Noneho igihe cyarageze, umusaza ashaje abwira wa muhungu yakundaga Isa ati, muhungu wanjye, genda uhige wa muhigo wawe, muwuzane, untekereye inyama nk'uko zikunda, ungaburire, noneho rero ndaguha umugisha. Nyina yarumvirizaga, agomba kuba atarabizeye cyane, yagomba kuba irimo kumviriza. Usomye kuri 27 umurongo wa 6 niho nyina Rebeka abwira Yakobo ati, numvise se abwira Esawu mwene se ati, mpigurira umuhigo nguheshereze umugisha mu maso y'Uwiteka ntarapfa. Numvise nyina deje agiye kumviriza, urumva ni ikibazo. Noneho arambwira ati, noneho genda, bwo simbisoma ariko ndabivuga ati, genda noneho ufate inka, yagiye guhiga we yagiye, ariko genda ufate ihene vuba vuba ebyiri, nziteke vuba vuba, tuziteke vuba vuba, tuzimwe, noneho ugende uri Esawu. Ndati se ko Esawu utavuga ijwi rimwe, ko agira ubwasingirwa, za hene twabaze turazikwambika. Ati rwose ntugire ikibazo. Ikintu kibabaje cyane nuko kuri 13 nyina yibwiriye mu kuntu havuga. Nyina aramubwira ati, mwana wanjye, umuvumo wawe abarije ujyaho ubaho, nyumvira gusa ugende unzinzanire, nta kindi, genda uzane za hene gusa. Mwanyumvira? Kandi kuko niko byabaye. Niko byabaye, umuvumo wamugiyeho. Turaza kureba ko uriya nyine byagezeho koko ntuzaramwumvira, aragenda baramubeshya, umusaza aremera, yarashaje cyane, aha mugisha Yakobo aho azi ko arimo kuba Esawu. Noneho amaze kumuhesha umugisha, Esawu nawe aza kuza arateka vuba vuba, ashyira se. Isa ati, se uvuye hano ninde ko namuhesheje umugisha? Undi ati, ni murumuna wanjye Yakobo. Undi ati, agenda karamwica. Ati, basi papa ararira, araboroga, umujinya, agenda karamwica n'umujinya byose. Noneho rero ati, asanga umugisha wose yari yamutanze. Ni amagambo dusoma, nta kintu gifatika cy'umugisha yamuhaye. Noneho undi agira umujinya, ashaka kumwica. Ashatse kumwica rero, noneho nyina aza kumubwira ati, hunga. Uhoye kuri 30 turabona ukuntu yabuze Isaka arangije guhesha Yakobo umugisha. Donc nibwo yaje, mbese mu by'ukuri dusomye kugeza kuri 46 naho nyine yagezeho. Nyina abwira Yakobo ati, hunga, igendera atakwica. Umwana yakundaga aragiye, Isasi aramurakariye ko yamubeshye, asigaranye n'umwana barakaranyije, asigaranye nawe Esawu bakaranyije. Ese umvura yari ameze ati, hari amahoro yari afite? Wa muvumo ko kumugezeho. Ikiteye agahinda kurushaho nuko umuhungu yakundaga biranwaga ntiyongeye kumubona by'iteka ryose. Murabona rero umuvumo ko wamugezeho koko. Arabyivuye ati, umuvumo wawunzeho.
Yesu umuvumo wamugezeho yarinze apfa, donc yakobo yaje kuzagaruka nyuma, nyine yarapfuye ntabwo bongeye kumubona kubonana n'icyo kidodo, niba yari afite ikidodo ati dore ninjye wabyishe, ninjye wawisheje umwana wanjye, kandi n'undi mu by'ukuri burya ibinyoma uburiganya ni bubi. Hari umutego abanyarwanda nibo bavuga ngo umutego mutindi wica nyirawo. Hano rero turabona ko Rebeka umuvumo wamugezeho koko. Yakobo we kubera ko Yakobo yagezeho ko aza kuzihana anahindurirwa n'izina. Yageze umuvumo ntabwo ni nkaho nyina byatatu umuvumo uzando Yakobo yaragiye aza kuzashaka abagore, aza kuzaba umugisha, donc Imana imuhindurira izina. Yakobo yavugaga umuriganya imwita Israel, n'ubu Israel ni igihugu, donc Yakobo navuga ko yabonye umugisha wo mwinshi kubera ko yihariye. Yarihaniye, Yakobo yarihaniye. Aho rero mu isezerano rya kera, reka turebe mu isezerano rishya rero. Turebye mu isezerano rishya tukareba mu byakozwe n'intumwa igice cya 5 mu guhera ku murongo wa 10 wa mbere kujya kwa 11, tuhasoma amakuru ababaje cyane. Naho umutwe w'amagambo uravuga ngo ibya Ananiya na Safira. Hari umugabo witwaga, donc nanone simbisoma kubera iby'umwanya mutoya, ariko yenda ndagenda nsoma hamwe na hamwe. Abo bantu rero muri icyo gihe cy'intumwa bari baramaramaje bavuga ati ibintu byose tubishyize hamwe, umuntu akagenda akagurisha isambu ni byose bakaza bagashyira hamwe, bakajya basangira byose ngo bakabizana bakabishyira hamwe. Noneho umugabo witwaga Ananiya wari ufite ngo witwa Safira, nabo bagendera bagurisha ibyabo byose, nariko baravuga ati se turatanga amafaranga yose koko, reka bagirayo basigarana babyumvikano. None umugabo aza kuza ayazanye umwuka wera aza kugenderera abwira reka mpasome 5:4. Ukiyafite, donc Petero n'urimo kubwira Ananiya, ukiyafite ntiyari yawe, kandi isambu ukifite ntiyari yawe, kandi umaze kuyigura ibiguzi byayo ntibyari ibyawe, ubyigengaho. Niki gitumye wigira inama yo gukora utyo? Si abantu benshi ahubwo Imana niyo ubeshye. Ananiya byumvise atyo aragwa umwuka urahera, ababyumvise bose bagira ubwoba bwinshi. Nuko abasore barahaguruka baramukubira, baramujyana, baramuhamba. Munyumvire, ese mu by'ukuri kiriya cyaha cyari gikwiye kumwicisha turebesheje amaso ya kimuntu. Umuntu nta muntu yambuye, nta muntu yibye, isambu yariye, ariko arabeshya. Yari gushaka kuvuga n'umudamu bati reka aya ngaya iyo babamenya kuri bati bakagenda kubwira Petero bati mu by'ukuri isambu twayigurishije 3,000 n'urugero, ariko 1,000 turagisigaranye, tutazagira ikibazo, reka turagisigaranye. Oya, barabeshya bati niyo nta yandi. Aha rero Imana ngira ngo yashatse kutwereka ko ikinyoma ni ikinyoma, se ibinyoma ni Satani. Kandi noneho Petero avuga ati ntabwo ari twe wabeshye mwuka wera. Kubeshya mwuka wera kandi akureba ni akaga. Dukomeje rero tugasoma ku murongo wa 7. Hahise nk'amasaha 3 umugore we arinjira atazi ko uko byagenze. Petero amazi ati mbwira, mbese ibiguzi nibyo mwaguze isambu? Aramusubiza ati ye nibyo. Nawe arongera arabeshya. Petero aramubaza ati niki gitumye muhuza inama yo kugerageza umwuka w'umwami Imana? Arongera bisubiyemo ati ntabwo ari umuntu murimo kubeshya, murabeshya Imana. Ikinyoma ni ntabwo ubeshya Imana kuko Imana yibereba byose. Dore ibirenge byamaze guha umugabo nawe baraje bagutwara. Umugore yahise yikubita hasi n'abagira gute, baraza nawe baramutwara. Birababaje cyane. Ko ikinyoma nta kintu bari bahombye, nta kintu simbizi. Donc Satani nyine iki kintu cy'ikinyoma ni ikintu gihitanye abantu benshi, ugasanga ikinyoma kiroroshye gutya ku rurimi. Akenshi usanga tubeshya, nanjye n'urugo usanga ikintu cyo kubeshya nicyo kintu cyoroshye cyane gukora. Kwiba urapanga uti nzajya kwiba, nzagira gute, nzapfumura gutyo byose. Cyangwa niba uri mu kazi ushaka gutuna ngo wongeyeho 0, urapanga kuzagira, urabitekerezaho. Yenda mu gihe ukibitekerezaho niba uri umwana w'Imana mukoresha kugenderera ukiha. Ariko ikinyoma ni ikintu kituba hafi cyane. Ndagira mbabwire ngo
rimwe nagomba kuyabwiriza ahantu, noneho umudamu w'inshuti yanjye arampamagara, mbonetse akuna ko yampamagaye, noneho rero aza kumpamagara, nari ndi mu muhanda ngenda, arampamagara ati se ati wabonye ko naguhamagaye sinakubona. Ndavuga ngo ya ntabyo nabonye. Mpita mvuga nti ubu se ndabeshye rero. Kandi ubwo nayo nsigaje nk'iminsi 2 ngo njye mu mavuna mu ivugabutumwa by'ibyumweru naragiye mu giturage. Mbere yuko najyaga nkikora ntarajya mu zabukuru, najyaga ngira iyo gahunda rimwe mu mwaka, hari ahantu najyaga nkamara mu giturage runaka cyangwa ahantu runaka, nkamara ibyumweru mu ivugabutumwa. Rwose mbere yuko ngenda nkabanza nkasenga, nkumva nta kinshinja, numva nize ko nta kintu kinshinja, ko nta kintu kiri hagati yanjye n'Imana. Noneho cya kinyoma nabeshye wa mudamu nubwo cyagaragara ngo ntacyo gitwaye, ukurikije iby'abantu nawe nkuko yaje kumbwira nyuma, kirankurikirana kirankurikirana. Abo se ko narindi byinshi byo kwitegura n'iki byose nibyo, urabona umuntu agiye nyine haba n'imiteguro myinshi, ariko birananira. Byaye ngombwa ko njya kumusanga ku kazi. Nta nubwo namuhamagaye kuri telefone, namusanze ku kazi. Nyambwa ntimbabarira, burya narakubeshye, message yawe nari nabonye ko wampamagaye wambuze, mbabarira. Ati byo bigombye kukuzana, ariko nabuze amahoro. Reka nkubwireho, niba ubeshya cyangwa ukariganya ukumva nta kibazo ufite, uba ufite ikibazo nyine, kuko umwuka werageraho ukinangira, bikarangira gutyo. Maze no gutanga ingero byiza muri Bibiliya, reka noneho turebe noneho mu buzima bwacu bwa buri munsi. Manze gutanga ubumamye, ariko reka tuvuge n'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Hari abantu benshi imyaka nabutse muri 52, nabutse muri 60, hari n'abavana imyaka 10 rwose cyangwa ingahe simbizi. Ibi byambayeho, reka nongere nitangeho ubuhamya, nitangeho urugero. Byambayeho muri Dunga muri 73. Twahunze ifite imyaka 20 irenzeho, nari narangije amashuri yisumbuye. Tujya kuri Goma rero, niho nabanje kuba umwaka. Noneho rero nyuma ngiye kugikinshasa, hari umunyarwanda ufite ishuri ryisumbuye ayobora, ryagarukiraga mu Nyamu wa 4, ntabwo yari cycle yose. Yemera kuzanshakira indangamuntu. Donc bene wacu twasanze kuri Goma baramvugira bati dore aracyari muto, yose sinavuze cyane, reka mu ikate y'ishuri agene nk'umunyeshuri, itike ibe ntowe, itike yabaga ntoya uri umunyeshuri. Noneho rero banshakira rero ikate y'ishuri, banshakira n'indangamuntu, bavuga ko navukiye Rucuro, kandi se navukiye Rucuro, ko navutse mu 55, kugira ngo imyaka ibe mike mbese nitwe ko nyiga muri ari amashuri. Ngenda nikinshasa gutyo, nza kuzashaka passport, nza kuzashaka byose, mbese byose bihereye ku binyoma. Numvaga nta n'ikibazo mfite pe, habe na gito. Ariko mpuye na Yesu, ko nyuma naje gukizwa. Mpuye na Yesu bimbangamira, bimbuza amahoro, uko ngira cyangwa ngiye kubatizwa, mbwira pasteur ukuri, ndambwira nti iyi myaka siyo myaka yanjye, ndashaka ko muri carte ya baptiste mushyira mu myaka y'ukuri. Bashyira mu myaka y'ukuri naho navukiye ukuri. Ariko ntibyabuzaga ko mpura n'ibibazo kubera icyo kinyoma nagize. Urabona iyo najyaga gusura ababyeyi, ko najyaga nza nafataga indege Kinshasa nkagera kuri Goma, noneho nkambuka n'imodoka nkagera iwacu, anyura ku mupaka, mfite passport y'Abanyekongo. Noneho nkabwira nti nagiye mvuye muri Kivu, mvuye gusura iwacu kuri Goma aho ngaho. Nabaga ndi mu Kivu, ariko nyine mbatijwe, ntagiye kubabwizwa ni buryo iwacu ni mu Rwanda, navukiye mu Rwanda. Yewe nza gushaka n'umukenyero, mama yagize umukenyero nkajya nkukenyera, rimwe na rimwe habaye nk'ubukwe nkakenyera, nkababwira, nkabona kubabwira none burya sanzwe n'undi bari banyitaga umunyarwandakazi, n'ibyo bavuga ko banyita umunyarwandakazi. Ariko hari abanyarwanda bavukiye muri Kongo koko, bavukiye n'abasekuruza, ariko ngewe siko byari bimeze. Yego nabaga nitwa ngo ndi muri abo ngabo bavukiye muri Kongo koko, ariko nibyo nababeshyaga. Ubwo rero maze kubatizwa nihari, nabageze mbabwizwa ni burya ndagenda nagira kuri Goma nkambuka nkajya iwacu, ntiwaba tubari Rwanda, bari barahunze ariko barasubiye mu Rwanda. Ikibazo cyankurikiranaga kindi nuko abase kutazi Igiswahili. Abantu bavukiye muri Kongo rwose muri Kivu babaga bazi Igiswahili, abo benshi babaga baravuye Bujumbura bavuze Igiswahili. Ngewe kubera ko nabaye kuri Goma umwaka umwe,
kandi noneho ntavuga ngo ndi mu ishuri burya abanyeshuri biga vuba cyangwa ndi mu kazi ndi kumwe n'abantu nawe ni mu rugo nkora uturimo two mu rugo ubundi niga gutapa n'imashini ntabwo ni niko maze igihe cyane kuri Goma nta giswahili nigeze menya nanze agaswahili gakeya n'unzi gakeya kanyuza mu nzira ariko mu by'ukuri igiswahili cyane ntabwo mu igiswahili ngo nzi igiswahili nta giswahili nzi ubwo naba mama se kutazi igiswahili ugasanga rero ni ikibazo nkarya indimi nkabura ibyo mvuga ni ukuvuga mu by'ukuri kinyoma kiragukurikirana ikinyoma kiragukurikirana ibyiza ivane mu kinyoma hari kirikare ubwo hari abantu bumva bakibeshya imyaka bakibeshya amadiplome hari umugabo mperutse gusoma agatekerezo ariko n'ibintu byabayeho muri Michigan ishuri ntabwo bavuze ishuri rye nyine nabo ntibashatse kumushyira hanze cyane ariko ni ibintu byabayeho umugabo rero ngo yakoraga mu ishuri muri administration y'ishuri secondaire noneho uwo mugabo agakora neza cyane pe inshingano z'akazi zuzuza neza akamuntu w'intangarugero abantu bose bakamushima mbese rwose bamara imyaka 11 akora neza cyane aho yeze aravuga ati rero dore turashaka umuyobozi w'ishuri reka uyu muntu mbese bose bamuhuriza bati n'ugiye kuba umuyobozi tugiye kuzakora umunsi mukuru tunamushime abo umuyobozi w'ikigo byose rero birababyomezo birarangira noneho mu gihe inama yanonosoraga baza kureba barambwira ati barebye muri mpuza ze mu dosiye basanga nta ibintu by'amadiplome ntibirimo bagira ngo muri byaye bati noneho dore amadiplome ntariho turagira ngo genda bituzanire bizane mu gusinzana ari kujya kubizana so kangugiye kubizana byo nimogiye kumubona nuvuga ngo nta diplome yari afite yigo yari yabeshye nyine ati nize yavuze ngo afite ngo yageze kuri PhD yes ndabyibutse yaravuze ko ari ko yagize asohoka n'ugiye kuzana ibyo bipapuro bye amadiplome ye ntabwo yengeye kugaruka ntibavuga nese yimutse muri uwo mujyi ntibavuga ko byagenze bite ye byose ntibari kumufunga kuko nta cyaha yari yakoze ariko murumva ko izo soni sinzi ubuzima bwe bwakurikiye ko byabaye ariko ngira ngo mu by'ukuri umuntu abeshya bayishyize mu kagozi ari ukubeshya diplome amadiplome yawe ari ukubeshya imyaka ari ukubeshya ibyo byose ushobora kubeshya ni ibinyoma inyuma ni satani nagira ngo niba warihannye uri umukristo bya mu mucyo uvugisha ukuri hari abantu rero baba cyane reka tuge ngo fiance umukobwa akaba ari hariya akavuga ati umuhungu akaza kumurambagiza agatangira kumugiraho ubucuti baracyara barakamera nk'amwemereye mu gihe ataramwemerera neza cyangwa nushaka namwemerera hari abo nzi bagiye wemerera hakaza kuza undi ababangikanyije ari nk'abangahe abatendetse aho ngaho undi ntamenye ko ari undi noneho hagira ugira gutya ko wundi agahita amutera ishoti byababeshyaga yarindiriye umuntu hari umukobwa nzi byo rwose ndabizi yaratubwira ko afite fiance i Burayi ariko agomba kuba noneho abonye bigize yari afite n'undi mu Rwanda rero urumva we Burayi yari afite undi mu Rwanda noneho finalement abonye wa undi w'Iburayi wo mu Rwanda y'Iburayi gipfa itagira yarabatendetse bombi ibyo bintu rero mu by'ukuri ni uri umukristo n'abakristo barabigira hari ubwo naca mu Kinyarwanda ngo bagarira yose ntuzi zirizera cyangwa irizera vuba simbizo byose ngo yose yabagarire ntabwo mu bintu byo gushaka umugabo cyangwa gushaka muzabana ukwiye kubagarira yose niyo umuhungu aje kukusirambagiza cyangwa aje gusaba cyangwa umukobwa mubwiza ukuri utinda cyabitekerezaho ndacyabisengera noneho numara kubyemeza ubyemeje kandi niba utari surujana kujana niba hari ibyo hari ikimunenga mubwira uti ndacyabyiga cyangwa niwe ubonye bidafashe mwihorere ariko ujya kumutendeka ni uburiganya bwo ku rwego rwo hejuru ikindi kintu abantu bakora abashakanye uwo urajya guca inyuma umuntu mwashakanye uya guca umuntu mwashakanye kandi uri umukristo kandi reka muri isi y'Imana nta banga ribaho ntibishoboka hari umugore bambwiye ntabwo muzi ariko barambwiye mu nyengo byarabayeho bari mu ntuza y'ishuri bese abana be bigaga mu ishuri runaka ababyeyi bafite ngo ntuza bahuriraho group WhatsApp bahuriraho umudamu rero ndabivuga ko simuzi sinzi n'iryo shuri ryari ko numvise babivuga amakuru noneho umugore aza kwibeshya nanjye niyeshya ngohereza message abantu ntashatse ko rero zima ko nta bintu mva numva by'amabanga mbitse noneho rero ya message yo kohereza ihabara rye ry'umugabo wundi kandi afite umugabo n'abana arishyira kuri group abantu bose barabibona
n'umugabo barabibona, n'abanyeshuri barabibona, abanyeshuri, ababyeyi bose barabibona, abayobozi b'ishuri barabibona. Umugore ishuri ngo umenya ryagombye kuvana iyo group WhatsApp avuga ati ntabwo ushaka gusenya ingo. Mumbwire namwe ufite umugabo, ufite umugore, urajya kumuca inyuma. Herutse kubona umugabo berekanye aryamye hari bamuciye ikiganza ngo yagiye kunyura, yagiye mu rugo rw'abandi. Nta soni. Ndagira ngo ubwire ngo nta banga riba muri isi y'Imana, ntiribaho. Ibintu byose bigero bikagaragara. Korera mu mucyo rero, wijya kuvuga ngo abacuruzi ngo rwose ngo n'Imana irabizi ngo ndi umurokore ngo ndi umukristo rwose ngo naranguye kuri aya naya ngo niyo mpamvu sishaka. Urabeshya kandi uzi neza kubeshya. Sinarageze kubabwira rimwe nanjye mu materaniro makuru nivuga ubutumwa tujya tugira rimwe mu mwaka, tukajya hirya no hino mu gihugu, niko n'umuntu w'umucuruzi tugenda tuganira turi babiri. Noneho nzakumaza nteko se kujya kurangura aha naha, ubu ngubu mwebwe ko nubwo baragenda bagafata amafacture baranguriyeho by'ukuri bakayaca bakazana ibindi kuri make kugira ngo imisoro y'imicyanyi nk'amwe abakristo mugitwaraho ngo konsa ngo reka tubyohere rwose ngo tuvuge ibindi. Nahise numva ko mu by'ukuri agize, nahise numva ko ambeshya ko nawe abikora nk'uko abandi bose babikora. Ubwo rero nge nibwira ko mu by'ukuri ubucuruzi bupfuye, ubucuruzi bw'uburiganya atari bwo. Hari umugabo tweze guhura muri Beka ndabyibuka ngo tuziranye, yacuza kenkayeri. Noneho turaganira, twari dufite umwanya turaganira. Noneho arambwira ati burera ati muri iyi minsi ntacyo ndimo gukora. Ati nasanze mu minsi tugezemo y'iminsi ya nyuma. Ati harimo ibinyoma byinshi, harimo uburiganya. Ati ubu narabirambitse rwose. Ati narabiretse. Ati abantu ntabwo babyumvise ariko nahisemo gukiranuka, narabiretse. Ati birana bivuyemo. Ati sinzi icyo Imana izantegeka. Ati rwose ati ubundi kukarago ndasenga ngo Imana irebe ikindi nkoye. Ikiza cyaje kuvamo nyuma twaje kubona nambwira ko ahantu yigeze gukora kera bamuhamagaye bakamuha akazi. Haleluya. Imana dusengera komeye. Imana dusengera komeye, ntabwo igi gutererana, ntabwo igi gukoza isoni. Wowe numara amazi ukayikurikira ukava mu buriganya, Imana iza kurwanirira. Nayo mbabwire kandi ngo dukwiye kuba abantu ntugire mu gifaransa byita double vie. Ubuzima hano ufashe gutya, hariya ufashe gutya. Nigeze kubabwira ko rimwe nigeze kujya kureba umudamu akoraga muri ministeri runaka hashize imyaka myinshi dayo. None ndagenda masanga mukuru se umuntu turaziranye, ati se ni ikindi ndashaka naka, se muziranye mutera mwene wanyu no turaziranye turasengana. Ni kera tugera mu Rwanda. Ase no arasenga. Yampaye. Ndumirwa. Mbona aratanga ati arimo batego mana. Ati buriya muntu arasenga. Ndumirwa. Hanze twatuzi ko ari umukristo rwose. Wahoraga yambaye n'igitambaro. Babandi bahoraga bambaye n'igitambaro cyo kwageza akakivana ko yari babandi bahora bambaye igitambaro mu mutwe. Ntabwo akivanagamo. Ariko ubuhamya yarafite muri iyo ministeri bwari buteye bwoko nabibonye ngewe. Wigira rero double wigera ubuzima hariya ngo bamenye ngo umeze gutya, hariya ngo bameze ugaragare nka shitani. Hari agatekerezo bigeze kuvuga ko umuntu wari umukozi w'Imana n'umupastor yagera ku ruhimbi rwose abwiza akabwiza neza cyane, yo abantu bakihana, umuntu utuje, umuntu umeze neza. Noneho rero rimwe madame aza kuvuga ati ariko wazimuka rwose tukajya kwiturira mu rusengero rwose, ati kuko hari Burundi muntu hano mu ruguka Burundi muntu. Ubwo rero reka mbabwire ngo ntabwo ukwiye kugira Imana ireba mu mutima. Mwibuke ko Petero abwiye Ananiya ati kuki wabeshye Mwuka Wera. Ntakwiye kugira ubuzima bubiri bunyuranye, hariya ngo uri mwiza, hariya ngo uri shitani, hariya uri marayika, uri shitani. No. Haje imyaka runaka abantu bigeze kunyiba laptop yanjye, iriya computer. Barayibanda ndavuga ngo bayibye. Bon, baranyine ndihanagura hadari yibye. Haje amezi 3 barayigarura. Barayigarura ariko bari baringije muri boîte yanjye za email ngo bararebye ibintu byose. Pe barisanzura barareba we bamaze kwimara gahinda barayigarura, ngiye kunambona yagarutse. Ariko nshima Imana ko iyo mba umuntu ugira yenda ari nka message nohereje y'ibintu nari mfite bya bindi ntazi byo ari byoherezwa ko nta Imana ishimwe ntabyo ngira.
nari kuba ngaragaye, bari bambonye, ariko ntabyari barayigaruye. Kandi iyo batayigaruye nari nzi ko ari abajura bayibye, kumbi bari abantu nyine bagira ngo barebe, kuko nyuma barayigaruye nyuma y'amezi nk'atatu. Ubwo rero ni ukuvuga ngo mu by'ukuri nta banga ribaho. Ibintu byose ibyo uvuga mu rwisho bizagira bigaragara. Ikindi kintu nk'abakristo dukwiye guhagararaho, hari igihe ubona umuntu ukamugaya aho kumubwiza ukuri. Ijambo ry'Imana tubwira mu ba Efeso 4:15 ngo tubwizanye ukuri mu rukundo. Niba ubonye ukangaya, nkanjye ari kwera imyaka yanjye simbizi, ariko ntabwo ari abantu benshi batinyuka, keretse bake cyane. Aza ngo ambwira ati mami, abantu benshi banyita mami, ati rwose iki kintu wakigize nabi ukwiye kugikosora. Ntabwo ari benshi mbona, ariko ababikora iyo umuntu abikoze ndamushima cyane. Nk'ubu ibiganiro ntanga, ibi ntanga kuri YouTube, ntabwo nabyigiye, sinabihuguriwe, sinagize gute, rwose nagiye nshima abantu nubwo atari benshi, ariko hari nk'umuntu hanga ati ntukazunguze, ati icyo gihe nazunguzaga bike, nabwo hagenda agafite bike nkakomeza ntayifata, ati no, ntabwo bagenda bazunguza bike gutya. Undi muntu hanga ati rero hari gihe ntasomaga 200 nkabananditse ko sifatira, ati no, ujye usoma muri Bibiliya babone ko ibyo uvuga ari ibintu bivuye muri Bibiliya. Yego sinasoma imirongo yose, ariko araho ngenda nsoma. Urumva bagiye bampitura. Ijambo ry'Imana tubwira ngo bwiza umuntu mu rukundo, wigenda aho kugira ngo ujye kumuryanira inzara hirya no hino, ugende kumunegura, nabyo ni icyaha, ni uburiganya bukurimo. Wamusanze mu rukundo uti mwene data, ikintu wakoze ntabwo ari cyo, nyamara ugize gutya na gutya byarushaho kuba byiza. Yes, nicyo dukwiye gutyaza. Hari amasaba bavuga ngo gutyazanya cyangwa kugirana inama, cyangwa iyo kintu kirafasha cyane. Ntabwo ukwiye kubwira umuntu mu rukundo kugira ngo ugende umunegura, ugira umuvuga handi. Iyo uvuze ukuri rero, ukuri kurakubatura. Hari reka nsome mu Bafilipo 4:8, ariko aho kuri kutubatura, cyangwa reka naho masome tuzavuga ukuri kuzakubatura. Reka mpasome ko namaze kubavuga Yohana 8:32. Reka mpasome Yohana 8, ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya 8:32. Reka mpasome amagambo yose cyane cyane mbashaka kuyasoma. Reka mbere kuri 31 na 32 aravuga ngo, nuko Yesu abwira abayuda bamwemeye ati, nimuguma mu ijambo ryanjye muri abigishwa banjye nyakuri, namwe muzamenya ukuri, kandi ukuri niko kuzabatura. Yes, hano ni ukuvuga ukuri kuzabatura, nyine ukuri kw'ijambo ry'Imana, ariko n'ukuri kurabatura. Iyo uvuze ukuri urabatuka. Byandi byahoraga ubeshya ugira gute, ukumvura urahambutse, uti burya bwose ninjye wibye bya ibi, burya bwose ninjye icyo gihe urahambuka, kandi abantu barakubaha, baravuga turiya muntu uko yarahindutse. Ariko ushatse gutwikira, kandi burya umuntu atwikira abantu baramubona. Naratangaye cyane ubuhamya bwa Dadi, uriya Pastor Clement Dadi, nibyo binyohera, nibyo ritariza vuba. Ubuhamya bwe yatanze, numvise comment z'abantu babiri batamuzi, bambwiye bati uriya muntu yavugaga ukuri. Uriya muntu twabonaga avuga ukuri atari byo papira. Umwe munyana nabyiza yavuga ati iyo urebye donc amaso he, ukuntu amageste yakoraga, ukuntu expression ya visage, ati wabonaga avuga ukuri. Ariko umuntu hari igihe umuntu avuga ukabona arakabya, bigaragara ko akabya, ko abeshya, biragaragara abantu bazi ubwenge. Ariko naratangaye rwose, byaranejeje cyane. Haravuga ati no, uriya mupasiteri yavugaga, twabonaga avuga ukuri, ntabwo ukabya kwarimo, nta binyuma byarimo. Kandi nanjye niko muzi ko byaranejeje cyane rero. Rero ngo iyo uvuga ukuri biragaragara, uzavuga ukuri kuzakubatura. Reka noneho turebe mu Bafilipi, ibaruwa Paul yandikiye Abafilipi igice cya 4. Ubu ndimo kugana ku musozo, kandi igice cya 4 ndahera ku murongo wa 8. Ibisigaye bene data, iby'ukuri byose, ibyo kubahwa byose, ibyo gukiranuka byose, iboneye byose, iby'igikundiro byose, n'ibishimwa byose, nihaba hariho ingeso nziza kandi hakabaho ishimwe, aba ari byo mwibwira.
Pawulo ntanavuga ibyo nabigishije, ibyo nababwiye, ibyo mwanyubanye n'ibyo mwambonanye aba ari byo mukora, nibwo Imana itanga amahoro izabana namwe. Haleluya. Ndagana ku musozo, niyo nkubwire ngo iby'ukuri byose nibyo bikwiye kuba mu mutima wanjye. Nagira ngo kandi nkubwire ngana unsoza ko mu by'ukuri ntabwo rirarenga. Yesu aracyagutegeye amaboko. Sinzi uburiganya urimo, sinzi ibinyoma urimo, sinzi imyitwarire ufite, ariko rero nkubwire ngo muri iyi ntangiriro y'umwaka 2021 fata icyemezo, ucike Satani, uve kwa Satani yakuyobyaga, umucike, usange Yesu, noneho ufate ugire umwanya wo kwirana n'Imana, uvuga Imana mfasha ndebe ese nta bintu nakosora, ese ntabwo nakwihana, ese ntawe nabeshiye ngomba kujya kubeshya na gutyo. Ubyandike byose, ufate icyemezo. Nge nagize Imana bya binyuma nayo muri Kongo byaho navukiye n'iki byose nageze mu Rwanda ndabikosora, ufite amakuru yose y'ukuri, ushima Imana. Ariko noneho hari abagize mu Rwanda ahubwo barabihimba, imyaka bayigabanyemo kabiri. Okay, ndakabye. Imyaka avanaho ingahe simbizi, amadiplome barahimba. Ndibuka tugira mu Rwanda hari wenje twatangiye, noneho umuntu baduha imodoka yadufasha mu kazi. Mu 9 kandi gose tugera mu Rwanda ahagana umwaka uhera, ntabwo nenzi gutwara imodoka. Noneho umuntu ashakira permis y'Ifrodano bavanye muri Kongo, arayizana rwose ati no n'undi abantu bose bari bazivanye hanze n'abari bazifite, donc nta risk yari ariko nta risk yari ko bamfata. Ariko narayakiriye koko, sinagomba kinarayakiriye, ariko sinibuka niba ari uwo munsi nayishwanyaguje, niba ari bukeye sinibuka, ariko ndibuka ko nayishwanyaguje, ndibuka naho nayitaye ndahibuka. Kuko Imana yacu ntabwo ishaka uburiganya, ntabwo ishaka uburiganya. Ubu nari kuko yigendera muri permis y'Ifrodano, cyangwa amaze imyaka ntwanire kuba noneho ngenda akavuga ngo ni mu mikizami, simbizi. Ariko Imana ishimwe narishwanyaguje. Sinzi rero mushuti yanjye nkunda rwose, ndakwinginze ngo ibintu bifite byose ihane. Nibashaka baguseke, nibashaka bakunegura bati twari tuzi komeza kujya kumbi sibyo, oya ihane. Uzaragwijura kugira ngo ube muri icyo kinyuma ngo bagushime bakuwe bagire gute, uzarimbuke. Kandi wabwiwe nta hantu wabicikira, ihane wumvire, maze Imana ngiraguha umugisha. Nicyo kwifuriza muri ntangiriro y'umwaka 2021, kwihanuka maramaza kuva mu binyuma no mu riganya no mu kwitwara kutari, ukaba muzimu kuri kuhatura, ukagira amahoro mvajuru. Ibyo nkwifuza mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Nyagora ku ngoma n'ishobora byose, turagushima, turaguhimbaza, tugushimiye ko ushaka ko tuba abanyakuri. Ijambo ryawe riruzuye pe, ijambo ryawe riruzuye Mana rwose, rirahagije. Hari ingero nyinshi zitwereka ko tutagomba kuba bariganya, tutagomba kuba mu binyuma, ko dukwiye kuba abanyakuri, tukaba nk'abana batoya. Nicyo dushaka. Ndagusabye ngo umuntu wese akora iki kiganiro umufashe yihane by'ukuri, agusange. Nibashaka bazamuseke, nibashaka bazamusuzugure, ariko ava mu binyoma azaragwa ijuru. Tubisabye tugize mu izina rya Yesu. Amen.